wa Chita Magic. Benshi numvishe babajije ibibazo ariko ngiye cyambere ndabanza gushima uyu mushinga wa Rubavu Music Awards and Talent Detection. Nagira ngo sabe abateraniye aha tubaze dukomera amashyi menshi cyane abategura ibi bihembo n'akarere ka Rubavu muri rusange. Mwebwe umunyempano w'ijwi kandi wagize ayo mahirwe mbikesha ijwi ryanjye n'imbuga nkoranyambaga. Iyo mbonye amahirwe nk'aya ndetse mpita mbona ko ari ibintu bidasanzwe. Dominique muri social media kuri Twitter uri wiyemera ikibazo cy'ambere ngiye kubaza ngiye kukibaza Meya mwubatse iriya Kivu Arena ariko biragaragara ko ifite ikibazo nyine cy'uko ntabwo abantu bayaccess uko babishaka ndetse no kubibona biragoye. Abantu rero batuka Kigali ariko babashaka kuza kuyikoresha kubera ko kugira ngo niyo mufite nyine abashaka kuramo ibitaramo. Ni iki mukora cyo korohereza abayishaka kugira ngo bibone byoroshye? Ngiye ntabwo narizi urinde wemera wariwe ariko ndagukurikira cyane. Nta ubutumwa bwawe naso uri umwe mu bantu nkurikira nanjye nkunda gukurikira kuri X cyane. Ntabwo nari muzi nishimiye kumenya. Koze cyane nyakubahwa Meya w'akarere ka Rubavu, nyakubahwa umuyobozi wa FNC, abanyamakuru ndetse n'abakozi ba Vision Jeunesse Nouvelle. Uyu munsi tubakiriye muri iyi hoteli ya Windland Hotel kugira ngo tuganire kwishirwa mu bikorwa by'igikorwa dutegura ubufatanye n'akarere ka Rubavu ndetse na Future Novelty Company, Rubavu Music Awards and Talent Detection Edition 2. Turabanza kubiseguraho ko twatangiye dukerewe ariko icy'ingenzi n'ibyo tuza kuganira kandi bidufasha gukomeza gufasha urubyiruko rw'imere entertainment gutera imbere. Edition ya mbere turabashimira ko twakoranye kubera ko yagize umusaruro, ari nayo mpamvu twateguye edition ya kabiri kandi kizaba n'igikorwa gikomeza ngaruka mwaka buri mwaka. Hari ibyo twishimira muri edition ya mbere twagezeho, harimo nk'uko abajene 500 bitabiriye ibyo bikorwa bya Talent Detection. Twabonye impano nshyashya mu bajene 500, tubona abahanzi nabo babigize umwuga 72 nabo bitabiriye, kandi muri abo bahanzi bitabiriye 12 muri bo barahembwe, uwa mbere n'uwa kabiri muri buri cyiciro. Nanone duhemba no muri za mpano z'abajene bakizamuka 12. Muri ibyo twabura kuvuga ko hari imbogamizi zimwe na zimwe twahuye nazo, cyane cyane nka uruhare rw'abafatanyabikorwa cyangwa private sector batitabiriye nk'uko twabyifuzaga. Ariko uyu mwaka edition 2 dutangiye twizera neza ko bakimara kubona umusaruro abenshi batangiye kugenda batugana kugira ngo tuzafatanye muri kino gikorwa. Edition 2 rero duhujije nayo dutangirana n'iki gikorwa cya press conference. Nyuma yaho tuzajya mu mirenge tujya gutoranya za mpano uko mu kanya turabisobanurira uko bizagenda, ndetse tugakora no gutoranya abahanzi bakoze neza muri uyu mwaka kugira ngo nabo tuzabashimire, kubera ko igikorwa nyirizina cyo guhemba abahanzi ndetse n'izo mpano twavumbuye kizaba ku itariki ya 30 z'ukwa gatanu. Haba rero basaba ko uru rugendo dutangiye tuzakorana kugira ngo amakuru yose tuyageze ku bazitabira, tuyageze ku banyarwanda, kugira ngo iki gikorwa dutangiye ndetse n'utundi turere
tuzaze tutwigireho kandi gikomeze kuba kinini, gitanga umusaruro, haba ari ku rubyiruko gitanga akazi, ariko nanone na Rubavu yacu nk'uko ari igicumbi cy'indi myidagaduro, Rubavu nanone muri entertainment ikomeze itere imbere. Nagira rero ngo by'umwihariko dushimire meya kuba muri iki gicamunsi turi kumwe ndetse n'abafatanyabikorwa, ariko namwe mwese tubashimira kubera ko mwaje kwifatanya natwe kugira ngo tuganire. Arakoze cyane Adia. Mbere na mbere nka Finsi reka mbanze mbashimire kuba mwitabiriye kino gikorwa, ariko by'umwihariko ngashimira abafatanyabikorwa b'ingenzi, ngashimira Vision Jeunesse Nouvelle nibura ko tubashije gukora kino gikorwa ku nshuro ya kabiri, kuba yaratwugururiye amarembo ikatwumva kugira ngo dufatanyirize hamwe guteza impano z'urubyiruko rw'abahanzi. Ariko nanone tugashima n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu kuko nabwo butabonye kudushyigikira muri uru rugendo, no ku muyobozi wako ari hano. Twebwe nka Finsi tubifata nk'ikintu kidasanzwe urebye n'urugendo twatangiye kugira ngo bidufashe. Tugarutse rero kuri Rubavu Music Awards, ubu igiye kuba ku nshuro ya kabiri nk'uko nari mbigarutseho. N'ubundi tuzajya mu byiciro 12 nk'uko twabigenjeje umwaka ushize, ariko hari impinduka zabayemo. Ubushize murabizi ko twari dufite icyiciro cy'umufotogarafe mwiza, ariko icyo cyiciro twagikuyemo dushyiramo ikindi cyiciro cyagiraga nibura kidufashe kugira mu gihugu hose tureke guteza impano imbere zo muri aka karere ka Rubavu, ahubwo tujye n'ahandi nibura twaguke n'ibikorwa byacu byaguke. Niyo mpamvu rero hari ikindi cyiciro twongeyemo cy'umuhanzi mwiza mu Rwanda, ariko ufite indirimbo nziza cyangwa se wakoze neza hano muri kano karere ka Rubavu. Ibyo byiciro 12 ndabisubiramo. Icyiciro cya mbere dufite umuhanzi mwiza w'umwaka, tukagira nanone umuhanzi mwiza w'umwari cyangwa se umutegarugori w'umwaka, tukagira nanone umuhanzi uririmba neza R&B w'umwaka uwo twita Best Singer, tukagira umuraperi mwiza w'umwaka Rubavu Best Hip Hop Artist w'umwaka, tukagira nanone umuhanzi mwiza uririmba indirimbo zihimbaza Imana, tukagira umuhanzi nanone mwiza waba wararirimba indirimbo nziza umwaka ushize, tukagira nanone uwaririmbye ariko agakora amashusho meza, tugashyigikira nanone undi muhanzi waba waratunganyije indirimbo nziza y'umwaka, nanone tukagira umudirector mwiza wayoboye amashusho meza y'umwaka, tukagira umu-DJ mwiza wakoze neza umwaka ushize, nabo tuzamuhemba. Ariko nanone tuzashaka n'ubundi wa muhanzi nanone mwiza mu gihugu ariko wakoze neza mu karere ka Rubavu binyuze mu ndirimbo yaririmbye. Tugashaka rero uburyo nanone twashyigikira umuhanzi mwiza ukizamuka, nawe tuzareba ko tureba ibihangano byabo hari kandi tumushyigikire. Ubu rero bizakorwamo nuko mu cyumweru gitaha guhera kuri tariki 2 abanyamakuru babigizemo uruhare bazadutoranyiriza abo bahanzi. Twebwe ntabwo tuba tubazi, nako abo bahanzi twebwe ntabwo tuba tubazi, baba nabo umunsi ku wundi tuzifashisha abanyamakuru ba showbiz bakorera hano muri aka karere ka Rubavu by'umwihariko, kuko banakurikirana showbiz yo mu gihugu hirya no hino babadutoranyirize. Buri cyiciro rero nagiye mvuga bazagenda batoranyamo abahanzi 5 beza muri buri cyiciro. Noneho nibamara kumenyekana tuzabashyira kuri website ya Vision Jeunesse Nouvelle, n'ubundi dufasha kugira ngo twegereze abakunzi babo b'abafana aribo bazagira uruhare mu gutora abahanzi beza muri ibyo byiciro 12 nabavuze.
muri ibyo byiciro rero ni uko abo bafana bazatora banyuze kuri website bazaba bafite uruhare rwa 50%, ntabwo bazatora 100% nk'uko byagenze ubushize. Noneho abanyamakuru dushima cyane bagira n'uruhare muri iki gikorwa bazongera nabo bagire uruhare rwa 50% mu gutora noneho the winners batsinze muri buri cyiciro. Ibyo bikorwa rero nk'uko nari bivuze uko bizakorwa nuko kuva tariki 2 kugeza kuri 23 nibwo urwo rugendo rwo gutora binyuze kuri online ruzakomeza, ariko nanone ari nako abanyamakuru muri icyo gihe bazatora. Kuri 23 z'ukwezi kwa gatanu nibwo tuzafunga amatora yaba ku banyamakuru batora ndetse n'abatora kuri website. Noneho tariki 28 na 29 mugenzi wanjye araza kubigarukaho by'umwihariko gukurikirana talent detection. Tuzagira umwanya wo gutumizaho abanyempano batorejwe hirya no hino, duse nk'aho tubategura kuko dufite igitaramo kuri 30 z'ukwezi kwa gatanu bazatugaragariza uburyo bazakora presentation mu byiciro bitandukanye bigera kuri 6 bazaboneka ku gikorwa n'ubundi kizaba ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka, kikaba kizabera muri Kivu Intare Arena naho twayikoreye umwaka ushize. Muri rusange nuko Rubavu Music Awards iteye. Murakoze cyane, ubwo naha mugenzi wanjye gukomereza kuri talent detection. Murakoze. Amazina ni Abdullah Uwimana. Mugenzi wanjye agarutse by'umwihariko ku mushinga wa Rubavu Music Awards and Talent Detection. Nk'uko mubyumva harimo ibice bibiri: Music Awards guhemba abanyamuziki bitwaye neza, hakabamo na Talent Detection. By'umwihariko ndashaka kugaruka kuri Talent Detection. Talent Detection ni ukuvumbura impano. Twe icyo tugamije ni ukuvumbura za mpano ziri hasi, hanyuma tukazifasha kuzirera kugira ngo zibashe kubabyarira umusaruro cyangwa se zibashe kubabera isoko y'amafaranga. Nk'uko twabikoze ubushize, twabikoreye mu mirenge uko ari 12 igize akarere ka Rubavu. Tujyayo tukareba, hanyuma twabikorera mu buryo bwa competition. Dukora competition aho tubikorera mu mirenge igize akarere ka Rubavu, hanyuma hakabaho na finale iba ku rwego rw'akarere. Kuri iyi nshuro tugiye gukora ku byiciro 6. Tuzakora talent detection, kuvumbura impano cyangwa se competition biciye mu marushanwa mu byiciro 6. Icyiciro cya mbere ni ikinamico, icya kabiri ni dance modern cyangwa se imbyino zigezweho, icya gatatu ni imbyino za Kinyarwanda cyangwa se dance traditionnelle, icya kane ni ubusizi aho tuzareba yaba mu buvanganzo, imivugo, amazina y'inka, by'umwihariko ibibumbe mu busizi byose tuzaba tubirebaho. Icya gatanu ni ugushushanya mu bugeni twarebye ubugeni ni bunini, hanyuma twarebye cyane by'umwihariko ubugeni abajene bakunze kwitabira ni ibijyanye no gushushanya, ariyo mpamvu twahisemo gushushanya. Indi mpano ya 6 twarebye ni impano yo kuririmba. Numvise ko bavuze kuri Music Award guhemba abanyamuziki bitwaye neza, ariko ntabwo bakwitwara neza batabashije gukoza impano yabo bakiri hasi. Niyo mpamvu twabashije gushyiramo icyo cyiciro kugira ngo tubahere hasi, turebe izo mpano bafite bakiri bato, tubafashe kuzirera, hanyuma ubutaha nabo bazagaruke muri Music Award cyangwa se banatangire kuzibyaza umusaruro mu buryo buri professionnel. Hanyuma nk'uko twabikoze ubushize, tuzahera mu murenge
tuzaba mu mirenge dukoranye n'inzego z'ibanze, cyane cyane inzego z'ibanze ndetse n'urubyiruko, abahagarariye urubyiruko mu mirenge. Dufitanye gahunda y'uko habaho mobilisation yo bashishikariza urubyiruko ruri mu mirenge, bakabamenyesha igikorwa gihari kugira babashe kwitabira, baze muri ayo marushanwa, hanyuma tubashe kumenya za mpano dukeneye. Ku murenge uko bigenda barahatana muri za mpano 6 by'ibyiciro 6, hanyuma hakabaho gutoranya ababaye aba mbere n'aba kabiri, cyangwa se uwa mbere n'uwa kabiri. Abo nibo babasha gukomeza ku rwego rwa final, ari rwo rwego rwo ku karere. Hanyuma iyo bageze ku rwego rwo ku karere rwa final, ku rwego rw'umurenge amarushanwa ateganyijwe tariki 16 na 17, ni muri azaba ari muri weekend, cyane ko ari amahirwe ashobora kuboneka no ku bana biga, kugira ngo dushireho iminsi iboroheye kugira babashe kuboneka, bitaza kuba imbogamizi kuba twashyize mu minsi y'amashuri. Hazaba ari kuwa gatatu no ku cyumweru, twatekereje kuwa gatatu no ku cyumweru cyane ko hari imirenge abajene benshi usanga kuwa gatandatu bataboneka kubera ko bagiye gusenga. Abo ngabo bizaba ubushake bwabo. Abafite abadive benshi by'umwihariko twabateganyije ko bashobora gukora ku cyumweru. Hanyuma abo nabo hari naho usanga hihabanze abakristo cyangwa se abantu basenga ku cyumweru, nabo bazakora amarushanwa kuwa gatandatu. Hanyuma tariki 23 ababashije gutambuka ku rwego rw'umurenge bazahura ku rwego rwa final. Finale izabera kuri Vision Jeunesse Nouvelle, niyo hari ikibuga gihagije gishobora kwakira cyangwa se sale ihagije ishobora kwakira abavuye mu mirenge yose uko ari 12 itandukanye. Hanyuma nyuma ya finale nabwo hazatsinda 2 muri buri cyiciro, cyangwa se amatsinda 2 muri buri cyiciro. Abo batambutse uko mugenzi wanjye yabikomojeho, habayeho gutegura Youth Talent Camp izamara iminsi 2, tariki 28 na tariki 30. Hanyuma ikiriza bigamije nta kindi ni ukubafasha gusobanukirwa, cyane ko ni impano tuvumbuye, abenshi ntabwo bari bakamenya akamaro k'impano yabo, ese kubera iki. Hari usanga ajya mu kinamico, agakina ikinamico ariko ari ukwishimisha gusa. Turashaka kubafasha kumenya no gusobanukirwa ko impano bafite, impano bakora ishobora kubabyarira umusaruro. Iki tuzabafasha ni imyitwarire. Hari uburyo umujene agira impano, nyuma y'ukwezi kumwe, nyuma y'imyaka 2 ukabona ibyo dukunze kwita ngo yarazimye akazima. Akenshi bituruka ku myitwarire agira, uburyo yitwara mu mpano ye. Turashaka kuzabigisha ku bijyanye n'imyitwarire ikwiye ishobora kubafasha gusigasira impano yabo kugira ngo izabashe kubabyarira umusaruro. Tunabafashe kumenya ni gute impano yabo dushobora kubafasha kuyihuza n'amahirwe ari ku isoko kugira ngo ibe isoko y'amafaranga, ibyara amafaranga. Ikindi tuzabafasha muri Youth Talent Camp, ku munsi nyirizina w'igitaramo hazabaho presentation, cyane ko ni ibyiciro 6. Ibyiciro 6 ntabwo buri cyiciro cyajya gipresenta ukwacyo, cyangwa se ngo uwa mbere n'uwa kabiri bapresente. Twatekereje kubafasha gukora presentation ihuriweho ku mpano zose, ku buryo n'ubibonye abona ko za mpano zose zabashije kuboneka muri iyo presentation y'igihe gitoya, kandi impano zose zisangamo bishobora korohera umufatanyabikorwa kumenya ese arafasha aba bajene ahereye he akurikije ibyo amaze kubona. Ngira ngo uko niko biteganyije. Nk'uko tuzi neza ko iyo impano ifashijwe neza, ugafasha umunyempano ukamuba hafi, biri bimwe mu musingi w'iterambere ry'umujene ku giti cye ndetse n'igihugu muri rusange. So niyo mpamvu rero twibanze cyane kuri talent detection, kuko izafasha ya mirenge by'umwihariko mu cyaro.
dukunze kubona impano tukazibona hano mu mujyi cyangwa se imirenge yegereye umujyi. Twifuje ko tugera no mu cyaro mu buryo bwo kugira ngo nabo tubereke ko bashoboye kandi bafite impano, cyane ko twasanze zihari koko. Bibe motivation yo kubereka ko hari icyo bakora. Nihuse reka nsoreze ku bijyanye na resultat twabonye muri edition 1. Muri edition ya mbere bijyanye na talent detection, nk'uko nabigarutseho n'ubundi twakoze kuri ibyo byiciro tugiye kongera gukorana nabyo ko ari 6. Nko ku kijyanye na dance moderne yabashije kuri ya mbere muri talent detection edition 1. Yabonye amahirwe yo kwitabira ibitaramo bitandukanye byategurwaga na Vision Jeunesse Nouvelle. Yabonye amahirwe yo kwitabira, hari turno yabaye yo kujya ya Minu Bumwe, kujya mu gutanga ibiganiro mu magororero y'abiteguye kujya mu buzima busanzwe baba barangije ibihano. Habayeho kubaha amahirwe bakajya gususurutsa abari aho ngaho. Ikindi ni kuri dance moderne yabaye ya mbere, habashije gutoranwamo abanyempano beza biyongera muri dance moderne cyangwa se groupe ikorana n'akarere mu bijyanye no kwitabira ibikorwa byateguwe n'akarere cyangwa se by'ubukerarugendo bitandukanye. Nabo babashije kubona amahirwe atandukanye yo kujya muri iyo groupe. Ubu bamaze kugira impano yabo itangiye kubabyarira umusaruro. Ibindi ni ku bijyanye n'uwabaye wa mbere mu kuririmba. Iyo hari gahunda zihari zijyanye no kujya, hari stage, hari ibikorwa byateganyije, hari bukeneye ubutumwa bwo kuririmba, tugerageza kumukoresha kugira ngo akomeze kumenyera stage, akomeze kumenyeza impano ye, ndetse anahigire byinshi bishobora kumufasha guteza imbere impano ye. N'abandi harimo nabo gushushanya. Dufite muri Vision dufite ishami ry'ubugeni rifasha abajene kuzamura impano zabo by'umwihariko by'ubugeni. Abajene twagiye tubahereza umwanya bakajya baza bakabona amahugurwa arenzeho ndetse n'amasomo arenzeho ku bumenyi bari bafite. Ngira ngo ni ibyo ngibyo biteganyije cyane by'umwihariko muri iyi edition ya kabiri. Turizera ko tugiye gukora ku buryo bishoboka byose tukavumbura impano zitandukanye nshya zitandukanye zo twari dufite ubushize, hanyuma tukagerageza kuzifasha nko kuri iyo camp twateganyije. Ndetse sinaho bizagarukira, tuzakomeza no kuzikurikirana kugira ngo tubashe kuzifasha kubyaza umusaruro impano bafite. Murakoze, byari ibyo ngibyo. Ntabwo nabwiye impinduka zose. Hari ahantu nibeshye mvuga icyiciro cy'umuhanzi mwiza, ntabwo ari cyo, ahubwo kirashingira ku busabe bwanyu abanyamakuru mwagaragaje, kikanashingira nanone ku bahanzi bacu batagikorera muri aka karere, bagiye ahandi. Bavugaga ko muri edition 1 cyangwa ya mbere twabahereje, muzi ko twakoreraga tureba abakora muri aka karere ka Rubavu. Icyo cyiciro rero cya 12 navugaga ahubwo ni icy'abahanzi bo muri aka karere ka Rubavu bagiye gukorera hanze y'aka karere. Urugero ba Ariel Ways, ba Ado Music, ba Okama n'abandi. Icyo nicyo cyiciro rero n'ikindi twateguye mu nkuru mwandika nimushyire ko ari icyiciro cy'abafaming, ahubwo ni icyo cyiciro. Murakoze. Mwari mwabaje ibibazo hanini biri tekiniko, aba bayobozi basobanuye cyane, ariko wenda ku rwego rw'akarere igikomeye ni ukumenya isano iri hagati y'ubuyobozi bw'akarere n'abo bafatanyabikorwa mu gutegura iki gikorwa. Ni igikorwa duhuriyemo twese, ni igikorwa tubonamo inyungu kubera ko ntabwo turareba uriya munsi wonyine nka Rubavu Music Awards and Talent Detection Day, no, ahubwo ni ubuzima bw'akarere. Ubundi na mbere yo gukora detection
haba harabayeho kurera za mpano. Izo mpano zirakura, ntabwo wazitahura zidasanzwe, nazo zifite ahantu zibarizwa. Ni ukuvuga ko ubuyobozi bw'akarere dufite izo nshingano zo kuyobora akarere, ariko n'iyi sekita tukayiha priority, tukayishyira hafi cyane mu byo dukurikirana. Nubwo tutaragera ku cyo twifuza, ariko urugendo turimo turufiteho control. Iyi vision jeunesse nouvelle buriya dufitanye MOU, amasezerano y'imyaka 3, kandi iyo dusinya twumvikana ku byo twifuza kugeraho dufatanyije. Uvuga ngo twabaragije rwa rubyiruko muri biriya byiciro byose ibyo bakora, natwe tubishyira muri gahunda zacu z'akarere. Birumvikana bafite n'ubushobozi bwo gushaka n'izindi nkunga hirya no hino, ariko iyo babikora natwe tuba twarabahaye framework nziza yo kubikoreramo, ndetse tukanabahuza n'izindi serivisi. Njya mubibona rero ko dufatanya muri byinshi, muri siporo. Aha rero twakoranaga cyane muri siporo, ariko no muri gutahura impano no kuzikurikirana ni icyo tutakoragaho neza bihagije, ubu tukaba twarakikijemo ngo tugikorane. N'ibikorwa remezo nubwo ari bike, hari byinshi, hari ibyo dukorana, kandi no mu igenamigambi ry'akarere birimo bizakomeza kwiyongera. Ngira ngo mwabonye ikigo twujuje Rubavu tutarataha, Rubavu Community Center, nacyo kiza muri uru rwego gifasha gufasha urubyiruko mu iterambere ry'urubyiruko. Kize gisanga n'icyo vision jeunesse nouvelle isanganwe igisanzwe icunga, ariko hari n'ibindi turi kunegosiya ngo tuzafatanye n'izindi nzego. Turabibona ko Kanzenze hakenewe ikigo nka kiriya, Busasamana muri iriya zone bikabayo, ariko n'uyu mujyi tugakomeza kuwuha ibikorwa remezo bihagije, kuko ufite n'umwihariko wo kuba utuwe cyane, wo kuba ari nawo ibi byose biberamo, wakirana n'ubukerarugendo. Rero Kayezu wabaje uti iki gikorwa cyongera iki ku karere ka Rubavu? Ni kinini cyane. Cya mbere nuko iki gikorwa kinjira mu cyerekezo cy'akarere. Akarere kacu gacuruza ubukerarugendo, kandi ubwo bukerarugendo bugizwe n'ibintu byinshi. Ntabwo ari ukuhamagara abantu ngo baze barebe amazi gusa. Hano haberamo ibitaramo, twifuza ko byanaboneka kurushaho n'ibyo tutagiraga tukabigira. Habera imikino, ni igicumbi cya siporo, ariko turanifuza ko urubyiruko rwacu rutagarukira hano muri Rubavu gusa, kuko izi mpano zabo iyo zimenyekanye, hakabaho kuziherekeza ku akompanyuma, ni hahandi tuba turi guhanga n'imirimo mu rubyiruko. Iyo mirimo bakayikora hano mu karere, kuko natwe twakira ubukerarugendo, ariko bakajya no gukora hanze y'akarere, bakajya mu tundi turere, bakajya mu mujyi wa Kigali, pourquoi pas batajya no mu mahanga. Icyangombwa nuko baba bari gukorera amafaranga kandi agaruka mu gihugu cyacu no mu miryango yabo by'umwihariko. Rero amahirwe ku rubyiruko rwacu niyo tureba. Ikindi ariko tukagerageza no kwihaza, kugira umujyi wihaza muri bwa bukerarugendo. Ngira ngo muheruka kubona dutaha itorero Izogeye rishya mu karere ka Rubavu, riza risanga andi matorero asanzwe. Twebwe buriya tuba twungutse iyo tuvuga ubukerarugendo bwa Rubavu. Ahanini ni ubukerarugendo bushingiye kuri aya mazi ku kiyaga cya Kivu. Ntabwo rero ari ibitaramo gusa, buriya bukwe bwose ubona bubera mu karere ni aya mazi aba abuza.
Iyo rero baje bakahasanga amatorero, bakahasanga abahanzi, babishyura neza kandi bo batishyuye menshi nk'uko bari gukura umuhanzi i Kigali. Ntabwo duheza abahanzi bava ahandi nka Kigali n'ahandi, ariko dutanga ayo mahirwe yo guhitamo aba hano n'abahandi bitewe n'ubushobozi bw'umuntu, bikadufasha. Ibi rero turabikunda, ariko nanone iyo abashoramari batandukanye baba mu gihugu cyangwa hanze babonye iriya event tugiye kugera ku nshuro ya kabiri, bahita babona ko Rubavu ari umujyi uri gukura kandi mu nguni zose. Ibi rero bituma akarere gatera imbere, bituma kagirirwa icyizere, bigatuma ariko na rwa rubyiruko rwacu nk'akarere gatuwe cyane gafite abaturage benshi bagira uburyo bwinshi bwo guhitamo ibibateza imbere. Ikindi rero wavuze uti nk'uruhare rwanyu ni uruhe? Ni uruhare rw'ubuyobozi nyine. Icya mbere ni uko ibi byose biza kubera ko twemeranyije n'aba bafatanyabikorwa ko bikenewe, tukagaragaza ibikenewe, hanyuma tukabiganiraho, twemeranya ko tuzabishyira mu bikorwa. Iyo coordination, abafatanyabikorwa iyo bakora ntabwo ari bo bonyine baba babitekereje gusa, ahubwo turafatanya. N'ejo bundi mwarabonye mu ifoto bajya kureba minisitiri n'akarere karimo, ni ukuvuga ni urugendo dufatanyije tuzakomezanya, ariko tukaba twifuza ko tuzahora tunoza dushingiye ku masomo dukura muri event yarangiye. Mwibajije cyane kuri event yarangiye mu mwaka ushize, namwe ibyo mwibaza natwe turongera tukabyibaza, tukavuga ngo ko twakoze kuriya n'iki twanoza kurushaho. Niyo mpamvu iyi edition izaza ari nziza cyane kurusha iriya, n'ubutaha tuzabikore neza kurusha ubu, niko tugomba gukora. Rero amakosa cyangwa ibyuho mwaba namwe mwarabonye, turagira ngo tubabwire ngo ntabwo bizongera kubaho muri uyu mwaka, kuko mu mitegurire yacu twabanje gushingira ku byo tutakoze neza, ku byo tutagezeho, kugira ngo tuzabigereho muri uriya mwaka. Rero ni icyo nashaka kuvuga, no kugira ngo Rubavu ibe active, igire uruhare, igire control ku bintu byayo. Abahanzi bacu, urubyiruko rwacu ntirujye rubyumva mu makuru ngo rwumve ibintu byose bibera hano ni nko kubikura hanze, ni nka importation. Oya, ahubwo bo ubwabo aba ari bo babanza gutekerezwaho mbere yo kureba ibyo badafite ngo biva ahandi. Abanyarubavu ni gutyo dushaka kububaka, tureba viziyo y'akarere kacu yo kugira ubukerarugendo bukomeye kandi bufite products nyinshi, tudashingiye gusa kuri ariya mazi, ahubwo turebe n'ibindi byose bituma ubukerarugendo umuntu wese icyo yifuza akibona mu karere ka Rubavu. Murakoze, twakwakira ibindi bibazo? Yego.